Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si ikaze kuri mwese turabakunda nkuko bisanzwe kreba bagemahe nanjye murabizi ko mbemera kandi turemerana nabakiriye ku Kwizera Yesu TV online no kuvuga ko ni televiziyo yaje kugira ngo tujye tubagezaho bimwe ku bindi cyane cyane mu gisata cy'ibokamana ahantu hakunda kugaragara ibibazo bitandukanye ndetse n'ubundi buryo bwo ari bwo bwose butuma tugenda tugarukwa ku buzima bw'ibokamana cyane cyane hano mu Rwanda. Uyu mwanya twishimiye ko tubana namwe aho ushango tuvuge ku kintu cyanye n'umuziki wa Kristo ukorwa nk'amarushanwa mu nsengero mu bitaramo ukaba ugaragara nko guhangana ugaragara nko ukaba ugaragara nko guhangana twatumiye expert le monsieur qui va se dire qui va se déclarer mais soyez le bienvenu monsieur. Merci. Mais ça va? Ça va bien. Vous allez bien? Oui, oui. Prenez vous, bien. Vous et ta famille? Moi, avec ma famille, nous allons bien. Vous allez bien. Ma femme et mon enfant. Ta femme et ton enfant? Nous sommes bien. Dieu est toujours là pour nous donner tout ce que nous voulons. Voilà, mais c'est ma première fois de passer, de commencer avec une présentation francophonique. Présentation francophonique. Ouais. Je m'appelle Jean-Baptiste et je suis un expert musical, surtout musique de gospel. De gospel. Ouais, ouais. La musique chrétienne. Musique chrétienne, exactement. Exactement. Voilà. Merci. Voilà quoi. Il veut quoi de? Comment tu parles? Mais quoi? Jina langu ni Twahirwa Jean-Baptiste. Ukoje Kinyarwanda noneho. Unajua kama mimi najua Kinyarwanda? Naelewa vizuri kama wewe ni Mnyarwanda. Mimi Mnyarwanda. Wewe ni Mnyarwanda na unaelewa lugha ya Kinyarwanda. Anyway, ni twa Jean-Baptiste Twahirwa. Ndi umugabo wubatse. Ndi umwe mu ba expert ba music ya gospel naribonye yego muri muzika ijyanye n'iyobokamana yego yego hanyuma nkunze gusesengura uyu muziki mu buryo bwose yego ndi hano rero kuri Kwizera Yesu TV ni izina ryiza kwa izina bwaryo rishobora gukurura abantu ko gukurikirana ibiganiro byaryo bazatubona henshi ntibazanagira ibibazo ko Crema twamubonye kuri TV niyi Baptiste twamubonye kuri TV niyi uyu munsi tukaba twababonye hano dukeneye kubaka industry ya gospel kandi tuzatanga inkunga yacu aho bishoboka hose rero dushimire cyane wabanje kugira initiative yo go tangiza Kwizera Yesu TV. Okay. Aramumenye Dr. Silas. Byubwabyo ne ubwe uri kumva no mugabo ufite icyubahiro na ntago witwa Dr. for nothing. Oya. Dr. Nagare mikino ja umuntu abakaze. Abakaze. Dr. Silas ahuri aho ngaho ndabizi numushumba. Ari muri USA yego naho yari kicaro naho ari kicaro cy'Kwizera Yesu TV icaro gikuru cya Kwizera Yesu TV kimuri leta zunze ubumwe za America reka twe nawe dufatanye twamamaza ubutumwa bwiza buve muri America ya ruguru bumanuke no muri Latin America kwa butagera muri za Guatemala kuki butajya yes iri America yepfo niyo bita Latin America sibyo America Latin niyo yego hanyuma igizwe na Antilles meshe les Antilles wenda wasobanurira abantu cyari cyo les Antilles ntabwo tuyosobanura cyane parce que urabizi ko mbizi nabe professeur de géographie na histoire ndabizi ariko nuka ducunguza uburyo umwete dufate iminota yatugendana urabizi ko nabe professeur igihe kirekire twarimo dushimira Dr. Sira
Dallas uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi ukeneye kwamamaza ubutumwa bwiza turagushimiye Dr. Ibi biganza ni ibigupepera bikubwira ngo Imana iguhe umugisha. Thank you. Baraje kwinjiza muri geography tuba tugiye mu geography ryoha cyane. Reka tuyivemo rwose. Twahirwa Jean Baptiste, vous êtes l'expert. Donc naribonye, naribonye muri mu muziki w'uyoboka mana, muziki abantu baririmba babakirisitu madina amatorero atandukanye, muziki ubwendo ugaragarwaho n'amubahanzi. Kuri ubu ngubu ubona umuziki uhagaze utembere yuko tujya mu muziki ukorwa wa gikristo ukorwa nk'amarushanwa. Sinzi rero na nanga gukorana ibiganiro nawe burya kenshi. Urabyanga uranyanga? Ku buryo busanzwe urabizi ko turi inshuti dusangira ubugari kenshi n'abantu babimenye ko dukunda ubugari na Dr. Silas nitujya kumusura nubwo azaba ari muri Amerika azadutegurira ubugari. Ubugari n'amafi. Ubugari ni amafi n'amasambaza. Yego. Isambaza ariya ntazibayo. Hanyuma yego. Umuziki wa gospel sinshaka kuvugaho byinshi. Bari cyuko wabanze kuvuga ngo umuntu ugikunda ko duhura kubera iki? Umbaza ibintu bituma nza kuvuga kuri kwinshi. Anyway, nsuhuza umuntu duherutse guhura akambwira ati ukoresha ukuri kwinshi kandi ntago ari kwiza ndagusuhuje ariko icyo wari ubivugiye ntago byari ukundwanya ahubwo wowe wari wemeye ibyo nkora hanyuma ndamusuhuje. Rero umuziki wa gospel uhagaze gute uyu munsi? N'umuziki udakura. N'umuziki udakura, n'umuziki urimo abaderenka benshi. Abaderenka ni ukuvuga nk'abakisa n'amabandi n'ama n'abantu badashoboze nk'abari kuzerera muri inzererezi. Alright, inzererezi. Inzererezi ziri muri iyi industry ya muzika wagikirisitu. Tanto abantu bagiye gukora ibintu juste kubera ko nyine ari bukore geste zo kwikubita hasi. Ibyo bimuhaye hiti muri gospel. Nihe message irimo kwikubita hasi? Cyashaka ari comedy. Biba bitandukanye n'umuziki. Nibajye muri komedi za gikristo tubarebera aho ngaho bave mu muziki wa gikristo. Muri make umuziki uradindiye. Nta uradindiye, ntabwo uri kwidevelopa mperuka za umuziki byibuze mu mwaka w'ibihumbi bibiri kuzamura wenda kugeza muri za 2005 nibwo umuziki wabonaga ko uri kuri ritime nziza yo gukura cyagihe cya cyaza AAA yego cyagiye cya ya makorali y'igisenyi yari on the top cyagiye cyaza uziana zihagaze neza uziana baze kunyemerera nabo mba critique ntago imiririmbire yabo nasinzi nta je sais pas se nava pas ariko ntago ubona ko bagikora ibintu biryoshye nka mbere cyagiye cyaza reboti yego cyagiye yego yego iriya kwa Masasu kimisagara ariko nanarume nabwo na za musingi na miriya yo kwa Dr. Paul Gitwaza muri Zone Temple Azaf International Ministries. So na Shekina za gisenyi na Shekina ukabona ko sinzi ntago ahubwo biraza gutuma wenda mukanya turi bubirambure muri topic uyu munsi harimo umuziki w'amarushanwa muri gospel ntago harimo umuziki ikindi wivuga butumwa hanyuma abantu bari kurwanira muri za channel za YouTube bari gushaka views gusa ntago utaza gutumangira amaranga mutima yo uyagiye nibyo dushaka nicyo mpamvu twagutumiye uyagira amaranga mutima kuko yenda haraba bakosoka nubwo mbona abanyarwanda kubabwira ngo bakosoke bafite amakosa umunyarwanda ntajya yemera kubwirwa amakosa ye. Hanyuma rero kubiki rero uyu muziki wa gikristo ukorwa nk'amarushanwa mu nsengero noneho no mu bitaramo kuki ukorwa nk'amarushanwa no mu nsengero amarushanwa mu nsengero no mu bitaramo kuki ubona biterwa n'iki? Uradindiye hari ngo uradindiye ahubwo umuntu yavuga ko wasubiye inyuma automatically noneho ariko nako urugusubira kuki ukorwa nk'amarushanwa rero nibyumbajije hari ntuza
je sais pas ni imbe mbyita proverbe y'icyongereza ivuga ngo what goes around comes around. Kuvuga iki mu kinyarwanda akebo kagiwa mugarura. Okay. Ibyo mubiba nibyo musarura. Kubera iki umuziki wabaye amarushanwa niho bavuka. Bavuka mu cyo bavuka mu marushanwa. Kuvuka mu marushanwa ni bibi ni byiza. ni bibi reka bisobanure wenda tutaza gutera abantu konfizio aba bahanzi aba baririmbyi aya makorali ayo worship team avuka mu guhangana kw'amadini. Avuka mu guhangana kw'amadini. Yego, avuka mu marushanwa y'amadini. Tanto wavuze ku kantu kururimi umunsi umwe uhise wiyumva nka superstar. Uri kubona kudakwiriye kuba ugisengera rubona hari igisenyi uri kwibona nk'umuntu udakwiriye kuba ugisengera kuri ADPR igisenyi gisagara kirehe aha kire tuyujeho yego gatsibo nabwo atari mu mujyi automatically wabaye umuntu ukomeye urugo rurimi izo mpano ugize ntago ushaka ko zikomeza ku developa rya torero wakoreragamo uhise ujya kuvuga ngo reka nchinga kantu kari buhangane naho nari nsanzwe nsengera. Urumva ejo bundi korari zavukiri wawe nayo izaziri muri iyo esprit yo guhangana yo kurushanwa hanyuma aya marushanwa hari ubwinshi bw'amakorali n'abahanzi kandi buri wese ntago ari gushaka kubaka ubwami bw'Imana ahubwo arashaka kubaka popularite ku giti cye abantu bashaka kugira fame yo ku rwego rwo hejuru ntago bakeneye ko Kristo ari ugira fame ntago bakeneye ko Kristo ari ugira ya popularite ntago bakeneye kandi mbature indirimbo abangaba bose mbature indirimbo ya Olivier Kavutse bamwe bakuri CLA ya ntuza ya group ya habaga iririmbamo Olivier Kavutse bari abasengera inyarutarama ogana Mutiara DB yego nibo baririmbye ngo Yesu niwe superstar. Hanyuma ati aba bantu rero bakeneye kumenyekana bakeneye kubaka fame bakeneye kubaka popularite yo ku rwego rwabo ntago bakeneye kubaka popularite ntago bakeneye kumenyekanisha ubwami bwa Yesu kwa hanyuma uko gushaka kwimenyekanisha bakuramo ninda munindonke nibyo bituma abantu bahangana umuntu akeneye kubanza kubaka ikizina kinini abantu bamenye ndika naka ni perezida wa korali runaka yabaye umustar hanyuma ejo bundi ibyo ubwabyo uzasanga ari izo nzira camo kudaraga abana b'abakobwa baririmba muri ayo makuru ejo bundi usanga yego nizo nzira bacamo nizo nzira bajye bakama abantu amafaranga ko kuko zira nzira ntizishobora gutuma ari ngo banaboneramo n'abageni baba rushanwa ya bamera nk'abari kuri marketing yego ari marketing none se hanyuma bagakuramo abageni bahora bagira bahita bagirana n'amadivorce. Yes rero nibyo ngibyo nizo mpamvu na urakoze cyane kuko dufite abantu tuzi barimo kubaka amazina yabo kurusha uko bubaka izina rya Yesu. Ubundi byakabaye byiza ko bagiye mahe crema n'imbe ayoboye ministere kretiyene runaka iyo Yesu ari bumenyekana biciye muri crema bagiye mahe. Eliya yigeze asenga isengesho ari ku musozi wa Karumeli igihe cyagihe yavuze ngo uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Imana. Afete Imana imbere, Imana ibe prioritaire mu byo dukora muri aya ministere tuyoboye, muri izo korali tuyoboye, muri ibyo bihangano byacu dukora ku giti cyacu. Imana cyangwa se Yesu tuvuga ajye imbere kurusha uko naho mwuka w'amarushanwa uva kwa koze cyane. Twahirwa Jean Baptiste, ikindi ni wenda utarajya kure ni ndonke z'amafaranga dini faso financiere aba bantu bakuramo. Attention, reka dutange urugero kuwitwa Muhire. Muhire tumusuhuze ni perezida wa korali Betelehemu. Numustari
ubwabyo azwi mu kwantona ariko akora n'amajete yo kubyina cyane yego ya mu bogarje ya mu papa rwose uyibashye kandi ariko buriya ubwabyo ni bangahe b'ikigari bagakwe kuba bamenya muhire ni bakeye ada bidaciye muri korale sibyo rero muhire tumuzi ubunyangamugayo mu buryo busanzwe niyo mpamvu tumutanzeho urugero ariko abaye atari inyangamugayo ejo bundi wasanga yaje Kigali akibisha uwo muri makora muri korale Betelehemu bigatuma agira iskorkeri tanto akajya ahantu nabuze transport nabuze biki ndi gushaka ibinibi aciye muri bwa butumwa bwiza ko ibintu vuza arabajya bikora kubera ko bamamaye korali yaramamaye ibirabatunze birabatunze yego akaza ati rwose ubizi bagakora rwose kuri bashingiye ku iskurukeri uri babandi bamamaye nabo bashingiye ku mukwi bashingiye muri ya femu twavuze inyuma bakibisha icyo kintu kwa Ibaza nibyishye rero ibi bintu turi kuvuga mu bigiri wanyu mu nsengero zanyu mubona abahanzi mukabona ngo abitezate ngo za timu zaki abantu bigize ngo n'udutimu twantu batatu abandi bigize ngo tu groupe two kuririmba ariko barabukora ari amarushanwa kugira ngo bigurishe bi marketing ni ukwikorera marketing ni ukwikorera bari kwiyamamaza ariko kuvuga kwigurisha ariko kwigurisha abantu babyumva kundi kuntu ariko nabyo kwiyamamaza noneho hanyuma Jean Baptiste Tugusa kremareka tubwizanya ukuri izindirimbo baraziririmba ku bwinshi namakora aravuka ku bwinshi ariko reba umubare w'utubari turi kuvuka uko tungana reba igisimenti nimba utari wanasenga ngo igisimenti abana b'abakobwa tubona barimo gusinda ku rwego rwo hejuru bahagabanyuke vuga gusinda gusa ntabonye inkuru zivuga ko basigaye bana korera ibindi bintu bitandukanye nimbe ubwo butumwa muri mu mukora muri Amerika nubwo uyu munsi byahindutse Amerika yigeze kugera ku rwego rw'ivuga butumwa ku buryo n'utubari twabaye dukeya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abo bandi buragabanyuka iki ariko sinzi nta kuvuga ko ibyo bakora bisa nihangana n'amarushanwa nta musaruro bitanga kuko ivuga butoneka bayirigira imbaraga utubari tukaba duke abantu bakareka kunywa inzoga utubari tugatinya kugushinga ariko butumwa bonde dukora njyewe ntukabone nk'uwakoze ikintu gikomeye kuko wambwirije n'ubundi nizanye mu rusengero ni mujye kuri field bajye kuri tere nibajye kuri tere abantu koko bahinduka kandi bazahinduka kubera iki kubera imbuto zanyu babazi impamvu badahinduka nuko imbuto zanyu nubundi atari nziza imbuto uko babazi hanze bitandukanye nawe tuzi wo mu rusengero imbuto za hafi ya nazo ni hafi ya nazo bafite imbuto ariko mbi mbi tari mbuto nziza murakoze cyane hanyuma turi gusatira umusozo w'ikiganiro ubona biterwa n'iki byungura nde byakemuka gute biterwa nuko bakora baravuga ngo igiti kigororwa kikiri gito aba bapasiteri aba bashumba bashumbya amadini n'amatorero ya atandukanye tutiriwe tuvuga amazina eske bo bafite izo ndangagaciro zo kurera abaririmbyi bapfira mu buryo barerwa bategurwa gute umuririmbyi ategurwa gute Krema biranshimisha iyo turimo tuganira kuri muziki ni Krema bagema he wabaye umuririmbyi na nubu kiri umuririmbyi umuririmbyi agira uko ategurwa nimbe turimo dutegura abaririmbyi bazaba expired turabategura nk'imbobo nyine nk'imbobo nk'inzererezi ariko nimbe dutegura umuntu uzagira igihe kinini nshimira abantu bari bagezerewe bote ba mama kabaganza nubwo uyu munsi tutababona mu mbaraga bari bafite icyo gihe inshingano zari yongereye ariko bafite icyo bakoze dushimire AAA yarimo bakrema bagemahe turi kumwe uyu nguyu murimo mubona afite icyo yakoze afite ibyo yakoze rubavu bakrema bagemahe yakoreye ubukwe gisenyi ubukwe bwe ndabuze
bagagize umurimo yakoze ubwabyo byagize abantu baje kumushyigikira ariko icyo gihe akora uwo murimo nta ndonke yarategerejemo uburirimbyi wo kudirija korale sibyo naga ari ibintu turi buze guhishira biterwa rero n'abategura na babaririmbyi urakoze cyane bunguka ikirere byungura nde byungura iryahangana n'iki byungura babandi bari on the top babandi bayoboye iryahangana bafite amatitre runaka muri za korale tuzu muhanzi mpiriwe mvuga ariko na uriyizi muri iki gihugu ko abantu basigaye bagutumira byibuze no kuza muri birthday ya famiye yabo birthday isabukuru z'amavuko ukababwira ngo byibuze ukeneye $300 turimo tujya ibyo ngibyo nibiki uri gucuruza ibintu by'Imana uyu munsi bikubye byakumarira iki okay byakemuka gutera gukemuka abantu niba nibongere basubire ku rufatiro ruzima ari rwo Kristo abantu bubakire kuri Kristo niwe twamamaza aduhe n'imirongo migari tuyisengere tuyipratika ariko twayisengeye Turagushimiye cyane mu Kwizera Yesu TV kuba witabije ubutumire kugira ngo tuganire kuri ibi bibazo bigenda bigaragara ku bagenda bakora amarushanwa mu murimo w'Imana miririmbire cyane cyane abaririmbyi mu nsengero ndetse no mu bitaramo hagataho rero ubutubwiye byinshi bikomeye kandi bigenda bigaragara anyway abakurikira Kwizera Yesu TV bari kubona ko ikiganiro ahubwo ni nkaho ari bwo cyari gitangiye tubamenyeshe ko tugiye gufata igihe dusenye ibintu birimo byica gospel twubake gospel mu buryo bw'igihe kirekire biciye hano kuri Kwizera Yesu TV yego wakoze cyane Crema na wakoze cyane Yeah, que Dieu bénisse. Yeah, okay, merci beaucoup. Nous vous en prie. Voilà. Murakoze cyane rero ibihe byiza kandi nizere ko uratanga commentaire yawe kuri ikiganiro aho ngaho iwanyu matorero yanyu mahusengera hirya no hino. Aho bari batubwireho bihagaze gute. Nimba uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho ngaho iwanyu bihagaze gute. Nimba uri Nigeria iwanyu bihagaze gute. Ngo ni Afrika. Yego. Noneho ntacyo. Wakoze cyane. Wakoze. Naye mwakoze mukomeze mubane natwe mujye mwiyumvira kandi mugira ibyo mutanga mu nka commentaire. Ibihe byiza kuri mwese rero turabakunda. Bye bye. Yesu niwe shuti yacu. Ni utwikorerera.